Hey guys, uyu munsi reka turebe hamwe indi business wakorera online mu Rwanda wibereye mu rugo nka side hustles. Iyi ni business ya cyenda, harimo harabura business yo kugira ngo tugere kuri business 10 nk'uko ubona zibasezeranyije. Business wakora rero ni business yo kugurisha ubumenyi cyangwa se kugurisha amasomo online. Nuvuga ngo uyu munsi aya mahirwe yazaga n'ikoranabuhanga kera, urumva ko nyine abantu bagurisha ubumenyi bwabo bari abarimu bakajya kugurisha mu bigo by'amashuri, ariko uyu munsi nawe ushobora kugurisha ubumenyi bwawe ahanze kuri interineti. Hari imbuga nkoranyambaga ziri expertise kw'icyo kintu, kuba wagira ugategura ubuma amasomo yawe mu buryo bwa video, warangiza ukagurisha amasomo yawe. Ushobora kuyategura mu buryo bwanditse, ushobora kuyategura mu buryo bwa audio, ushobora kuyategura mu buryo bwa video, bitewe n'uko ubishoboye. Izo ma website hari nk'iyo bita udemy.com, hari iyo bita arson.com. izo website zose ushobora kuzigurisha amasomo yawe. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba umu-expert kuri web design, ushobora kuba umu-expert kuri graphic design, ushobora kuba umu-expert mu bintu bya finance, ushobora kuba umu-expert mu bintu bya coaching, ushobora kuba umu-expert mu bintu bya counseling, ibyo waba urimo expert mu cyose ushobora kuba wagira ute wakigurisha. Icyo usabwa ugomba kuzi kubigurisha neza, nako ujye usaba uzi kubitegura neza, uzi no kubisobanura neza mu buryo bwo gufasha abantu. Iyo umuntu umwe ariguze rikamufasha, ariho undi gutyo. So nuvuga ngo izi mbuga cyangwa se izi website nka arson.com, isomo ritangira ubuntu, imaze kuritangira ubuntu. Iyo umuntu aryiza akararangiza, agura certificate yaryo. Iyo certificate hari amafaranga arison ifata nka percentage runaka, nawe ugasigarana aya asigaye. Nko kuri udemy.com ho isomo ryawe uriha amafaranga runaka, bo bagatwara commission bitewe n'umuntu waguze iryo somo. Ushobora kugurisha amasomo ku izi mbuga za Udemy na Arson. Hano kuri zino mbuga mu by'ukuri mbabwije ukuri hariho competition rwo rwejuru cyane, ariko isomo ryawe riteguye neza cyane, ukabitegura neza cyane, iyo ubonye umuntu umwe urigura bitako bigira ute bizamura optimization cyangwa se bishobora gutuma abandi bantu barigura. Iki cya kabiri, zino website ziba zikoze ku buryo zishobora kugufasha kuba zakwamamariza bitewe n'udufaranga wagize ute wabishyuye. Ikindi, ubungubu byaroroshye, nawe ushobora gushyiramo ingufu zawe ukamamaza amasomo yawe ku mbuga nkoranyambaga zawe. Niyo mpamvu aba ari byiza uyu munsi, nibyo nakomeje mbabwira, ibintu byo gukoresha imbuga nkoranyambaga zanyu mukazibyaza umusaruro. Wigira gusa ugiye gucata, jya usharinga abantu, ariko jya unazamura audience yawe. Ushaka ku buryo ubona abafollowers, ubona likes, uko ugenda ugiye audience nini igenda iba nini cyane, niko bizanakongera amahirwe y'uko ushobora no kuba wagurishirizaho amasomo yawe, ukaba washyiraho link kuri Facebook page yawe, hanyuma ukaba wayikanga ukajya bajya kuyagura. Ushobora kuba wenda uri umufuweza kuri X cyangwa se Twitter, ukaba abantu benshi bagite babona iryo somo kuba barigura. Ikindi ngo byaroroshye, zino mbuga nkoranyambaga nka za Facebook zifite uburyo wakamamariza wishyura udufaranga dukeya, zino za LinkedIn yo ushobora kwishyura amafaranga makeya, Facebook ads zibaho, Google ads nayo ibaho, ukaba washyiraho udufaranga dukeya, amadolari 10-15 ukaba wakamamaza ryasomo ryawe. Ubundi buryo bwo kuba wagurisha isomo ryawe, ushobora no kwiyubakira website yawe. Hariho abantu baba expert abafite ama website yabo bagurishije amasomo, ku buryo umuntu ashobora kuza kwishyura, yamara kwishyura akaba yatangira gukurikirana isomo ryapfo. Kuba uri umu expert koko umuntu abona nta gushidikanya ko ibyo bintu. So rero ubwo ushobora kuba nyine kuba wiyamiriye ko uri umu expert, wumva ibintu byawe neza, ushobora nawe ubwawe gutangira kugurishiriza kuri website yawe. So rero nk'ibisanzwe twavuze ku masomo ajyanye no kugurisha ibitabo n'ubundi no ku ma courses, kugira ngo uzabashe kubona abakiriya
ngira inama abantu gutangira kuba aba social influencer muri ibyo bintu, bizajya usharinga abantu ku social media, TikTok, aya matips, uko ugenda usharinga abantu ugera ayo masomo yawe, aje abantu utegura isomo yo ushaka kuyigurisha, bizoroha cyane, bizoroha cyane. So rero uburyo bwa mbere bwo gutangira, utangira amasomo yawe ku buntu, ahantu watangirira ni kuri YouTube, ukaba watangira YouTube channel ku buntu, ukazajya usharinga abantu ibijyanye n'ibyo ukora, niba ushaka gutaha gukora igitabo wenda nko ku bijyanye no guteka, ushobora gutaha ibindi bishobora gusangiza abantu ibyo guteka, niba ibijyanye na business consultants, hari amasomo ugiye kuzagurisha, ushobora gutangira YouTube channel, ariyo ugira abantu inama, niba ari ku bijyanye na parenting watangira YouTube channel yo kugira ababyeyi inama, niba ari mu bya relationship watangira. Nk'uyu nkora nk'uyu mugabo bita Iberi Sugira, umuntu afite YouTube channel yiwe, afite nk'igitabo bita Sonship, ariko njya mbona hari n'amakosizi ajya muri icyo kubyeyi na relationship, urumva ko yabanje atangiye ibintu ku buntu ku izi mbuga nkoranyambaga. Iki cya kabiri, ugoma niba kugira ngo amasomo yawe azabone abantu benshi, wayategura mu ndimi mpuzamahanga. Niba wiyamenyeye icyongereza, icyo ugomba gukora. Niba wiyamenyeye igifaransa, birumvikana, cyangwa se igiswahili, ariko ugiye kuyategura mu kinyarwanda, audiyensi nyarwanda ni ntoya mo ukuntu, niyo mpamvu wakitoza icyongereza kugira ngo uzakore, uzagurishe amasomo yawe mu cyongereza bimeze neza cyane. Ibintu byose ni ukwimenyereza, ushobora kwiga icyongereza, kukimenyereza neza ku izi mbuga nkoranyambaga. Ariko ntabwo ari ngombwa ngo uvuge icyongereza nk'abazungu, ngo uzi gukidodomora nk'abazungu, oya, upfa kuzi ukivuga nyine, vocabulary uyivuga neza, kuko nusura nk'iyi website nka udemy.com uza gusanga ko abantu benshi buzuye ni abahinde, ntabwo nyumva bavuga icyongereza nk'icy'abahinde, kwa kundi abahinde bavugamo icyongereza. Nawe rero si nko ngo uzajya uvuga nk'umunyamerika, oya, kuvuga mu ndimi mpuzamahanga ni uko nyine zo zizagufasha kuba wabona audience nini cyane, audience nini igiye itandukanye. Rero niba wiyaminiya, wumva ari umenyi ufite, ushaka kuba wabugurisha, tangira nk'ubwo buryo, tangira tegura isomo ryawe, rizakugurisha kuritegura amezi abiri, ariko bikarangira aho ukazajya urigurisha ryo rikigurisha. Ibi rero ntabwo ari ibintu nyine bita ko biba immediately, bisaba ko uhora uhozaho ushobora gutegura isomo rimwe rikaba flop ntirikunde, ushobora gutegura irya kabiri gutyo kuzageza igihe nyine ugera aha ukora ibintu abantu bakunda. Ni ukuvuga ngo rero utangira uyu munsi vuba, ugakora amakosa runaka, kuzageza igihe ibintu by'abantu babikunze. Ikindi cya kabiri, ugomba kumenya ko ibintu byose bitangira nyine abantu batarakwiyumvamo, ariko uko ugenda uhozaho ukora buri gihe, igihe abantu bakakwiyumvamo, igihe abantu ukajya mu marangamutima yabo, ukajya mu cyo subconscious mind zabo, yizageza igihe abantu bagenda bakwiyumvamo. Rero mu gutangira ubonye abantu batari kwiyumvamo, ntuzacinye intege, niko abantu bose batangira, nta muntu watangiye ikintu abantu bose bamwiyumvamo, ariko uko umuntu agiye ahozaho, abantu bagiye bageraho bakamwiyumvamo cyane. Buri gihe nyamara nsoza mbwira abantu ko iyi video ntabwo yakugira umu expert kugurisha amasomo online. Ndakwinginze ngo nukimara kumva ko aya mahirwe ahari kuri YouTube, huzuye amavideo menshi atandukanye yakwigisha uko waba wagurisha amasomo, kwa zindi mbuga nkoranyambaga, kuri za Udemy, kuri Arson n'izindi zigiye zitandukanye. Hari uburyo, hari abantu benshi bategura ko icyo kintu ushobora kugenda bakakwigisha uburyo utegura video, ubwoko bwa video ujya ibingana, ese video ikareta ibimeze ute, ku buryo ubona abakiriya ku izo mbuga nkoranyambaga, ku izo website, ibintu bigiye bitandukanye. Rero ukiga ukimenyereza kuzageza igihe uba umu expert. Njya ngaho ibyo ndimo ndakora, ndimo ndagerageza kuhafungwa, ndimo ndagerageza kuopeninga, ndimo ndagerageza kubereka opportunity ari online, ariko mu by'ukuri ntabwo ndimo ndabijyamo imizi ngo nkubwire ngo urajya kuri Udemy creating account ushyiremo gucya, dore ngo ni ugukora profile. Oya, ibyo ngibyo
barangira ko mwajya n'ugashaka undi muntu special azi ko ibyo bintu akabibereka njyaga kanya nyuma ndagenda mbopeninga nkuko nanjye mu minsi iri imbere amasomo nayo nzajya mbereka mu buryo muri paratike ariko njyewe aka kanya ndimo ndagerageza kubafungura murakoze cyane rero niba uri umuntu expert ngaho nunguko mugende mugurishe amasomo yanyu kuri izi mbuga izi website so ndabakunda cyane rero ni Tisha Sam rero mbasaba niba iyi video wayikunze isangiza bagenzi bawe nimba ubishaka kuzajya ubona ama update ku ma video producing buri cyumweru nibuze mu cyumweru usohora ama video abiri niyo commitment nihaye ngiye mvuga ku bijyanye na digital marketing online business on internet opportunities ibi nibandaho ubaye rero ushaka kuzajya ukurikira ama video atandukanye nagushishikaza gukora subscribe ukana kirika ukazongera kujya muzajya ubona notification mu gihe uko ndirizinze video so urakoze cyane rero ciao ciao ndakunda.